Yes, ndagusubije kandi ngo ikaze wowe tutarimo kubana umunsi ku munsi nkuko mubizi uyu munsi cyangwa se harabura amasaha make ikigo gishinzwe ubugenzuzi bw'amashuri ndetse n'ibizamini nesa kigatangaza amanota cyangwa se kigatangaza ibyavuye mu bizamini byakozwe n'abanyeshuri basoje umwaka wa gatandatu w'amashuri abanza ndetse n'umwaka n'icyiciro rusange cyangwa se turokome ariwo umwaka wa gatatu w'amashuri yisumbuye. Uyu munsi ngiye kukwereka uburyo uri bubashe kureba results zawe cyangwa se uri bubashe kuba warebera undi muntu wese mu gihe amanota yaba agiye hanze. Ni inzira ebyiri ndibuze kukwereka hano muri iyi video ngira ngo byose ubikurikire ntugire n'ikintu na kimwe ubasha gusimbuka kugira ngo hamwe n'ibyanga wiyambaze ahandi. Ndagusaba gukurikirana iyi video kandi nubona igufasha ukande like ukande subscribe ndetse unayisharinge ku bandi bantu. So icyambere rero ku bantu mukoresha telefone muraza murebe muri Google Chrome cyangwa se Chrome cyangwa se Google iyo ari yose ukoresha uraza winjiremo nk'ibisanzwe uze aho wandikira cyangwa se aho bita muri search engine urandikamo aya magambo uze kuyandika neza urandika ngo sdms.gov.rw/result dore ngo uko byandikwa SDMS .gov abantu mutari kubibona dore ngibyo aho nabyanditse .rw ubisaba ko ubyandika neza kugira ngo utamisinga ikintu na kimwe ko ibyanditse nabi nyine ntabwo bikunda. Iyo umaze kubyandika gutya urasacinga bisanzwe tuba tugiye kwinjira mu byo bita School Data Management System. Iyi ngiyi idufasha kuba twabona amanota y'umunyeshuri. Iyo umaze kuhagera hari abahita bagera kuri iyi link ya mbere. Iyi ngiyi yanditseho ngo SDMS School Data Management System login. Iyi ngiyi ya mbere mubona ahangaha abanza ahangaha ndi gukora. Hari n'abandi bashobora kugera kuri iyi link ya kabiri ndakwereka zombi uko zikoreshwa. Iyi link ya mbere ushobora kuyigeraho ukayikirikaho ahambere. Yes, ukazwakirika gategereza bitewe na connection yawe ya internet hari ibirimo igenda gakeya kandi nanone hari igihe ubikora bikanga bitewe nuko abantu bari ku accessinga iyi system cyangwa se abantu bari kwinjiramo cyane ari benshi bagerageza kureba amanota. Nabwo hari igihe kiba ari ikibazo cya system ntuze kuvuga ngo byanze bisaba ko ugerageza ndabona internet iri kugenda gakeya yes uragumutegereze ni gutya hari aho uhita winjira nyine bagahita bakugeza kuri iyi page imeze gutya. Iyi ngiyi urabona ko twamaze kuhagera aho dushakira amanota. Dore rero icyo ugomba gukora hari ahantu urabona ahangaha hambere handitse ngo muri aka kabara k'ubururu handitse ngo Primer and O level. Ahangaha niho dushakira amanota y'abasoje primaire ndetse n'abasoje trocom. Hano hirya hari ahandi hantu handitse ngo Advanced level TTC/TVET. Ahangaha twebwe ntago hatureba ubundi. Ahangaha naho tuzakoresha tureba amanota y'aba banyeshuri n'ubundi basoje amashuri yisumbuye umwaka wa gatandatu muri za TTC muri za TVET muri za TSS. Ahangaha rero ho turahirengagiza cyane twebwe turiyizira ahangaha. Niba rero ugiye kureba amanota yawe y'umuntu warangije P6 cyangwa se senior 3 uri buzukirika ahangaha handitse ngo inter index number gushyiramo nyine ya code yakoreyeho. Ushyiramo icyambere ubanza ukandika code ibihuriyeho n'abantu benshi bose. Wenda tuvuga urugero ni 4406 niba ari primaire ukandika PR bashyiramo ya PR yaba wabyandika mu nyuguti nkuru cyangwa se mu nyuguti ntoya byose birakunda. Noneho wowe ijye uhita ukora uhita ugashyiramo za nimero z'umunyeshuri. Mwibuka ko ndi bubereka ubundi buryo nabwo hari igihe ubu ngubu bwakanga se ugasanga biri kwanga ndahita nkwereka ku buryo bwa kabiri uri buze kuba wagerageza. Wandikemo nimero y'umunyeshuri ndatuvuge ko ari 010
iyo umaze kwandika nimero y'umunyeshuri ikindi uhita ukurikizaho n'iki ni umwaka yakozemo, ni 2025, ukareba ko index number yawe yuzuye. Iyo umaze kuzura ukabona ko na index number yuzuye y'umunyeshuri, nta kindi uhita ukora wowe, uhita uza ukajya hariya handitse hasi, sinzi niba muri kuhabona handitse ngo search result. Sorry gato, umaze gucekinga ko index number yawe wamaze kuyandika neza. Okay, noneho wowe uhita uza hano nyine hano hasi handitse ngo get result. Iyo umaze nyine kwandika iyi code, uhita ureba result, noneho ukaba ndetse wabona amanota yagize, ndetse ukaba wabasha kubona na result slip cyangwa se ikigo bamwoherejeho. Dore yaba yose baramanota byaje, bakaza bakakwereka ibintu byinshi bitandukanye. Noneho hari ahantu bahita bakwereka ushobora kudownloadinga school fees guideline y'icya kigo bamwoherejeho, ibyo agomba byose ukabidownloadinga. Na hasi urabona ko ari ahantu handitse ngo download result slip, ndetse ahangaha nyine hari ibigo akenshi hari abahita bashakira abana ibindi bigo bakagusaba result slip. N'ahandi uraza hano nyine handitse result slip, urabona hano muri iyi nguni harimo agafresh mu ibara ry'icyatsi, uraza ukakanda then ukaba wayidownloadinga. Ikindi rero ubwo nyine iyi ni link ya mbere naberetse. Reka mbereke n'uburundi buryo bwa kabiri bushobora gukoreshwa. Ushobora kunyura kuri link, kutanyura kuri iyi link ukanyura ku yindi, ukabona birakugoye. Wenda katuvuge urugero winjiriye kuri iyi link ya kabiri, hari abantu nzi muri buhure nayo, kanze turebe niba ariyo. Iyo ntabwo ariyo, iyo nuyigeraho uyihorere. Ahubwo hari abantu nanone barimo kwinjira, bari buze kwinjiramo bakaza kunyura kuri iyi ngiyi, bakinjira bakaza kugera ahantu hameze gutya, ukabona ibyo nturi kwinjira ngo uhite ugera kuri platform yo kukwereka amanota. Yo ukuntu ugenda urabibona bimeze gutya, uramanuka use no scrolling ujya hasi cyane, ukomeze umanuke hasi. Uraza kumanuka ahantu handitse ngo ibizamini National Examine Services, ibizamini bya leta. Hano hasi nzi niba muri kuhabona, hano hasi hagana kumera uko urabona hatandukanye na hahandi hambere twanyuze. Ahangaha nuhagera uraza uhakirike, noneho barahita numara kwakirira bahita bakwereka utuntu dutatu. Handitse private candidate, check result, make appear. Ahangaha nyine naho harimo kurebera amanota, harimo kurekaramira. Murabizi ko ubusabe bwo kurekaramira amanota busigaye bukorerwa nabwo muri system. None urahita ujya ngaha kabiri handitse ngo check result. Nyawe unakurikira iyi video nubone ufashe kandi subscribe. Ubu n'ubundi buryo bwagufasha mu gihe ubwa mbere butakunze. Uraza uhakirike hano ha kabiri handitse ngo check result. Yes, numara kuhakirika n'ubundi urahita ubona ko nyine barahita bagugeza kuri ya link byoroshye yo gutureberaho amanota. So if video rero nibigufashije kandi subscribe, ukore share, ukore like, comment kugira ngo igere ku bantu benshi. So nge nitwa Ngirumwami Samuel, naho utaha mu zindi video. Niba hari ikindi ukeneye ko twagusobanurira, jya muri comment twandikire, utwungura igitekerezo. Imana ibarinde. Bye bye.